ngo je m'adresse à vous peuple Tutsi. Moi supposé par l'impossible que les Inyenzi prennent d'assaut la ville de Kigali. Ça serait la fin totale de la race Tutsi. Cette fin totale, précipitée ou lente, me ferait réfléchir certains d'entre vous qui ont encore un sens humain. Iwanyu mufite Nyabingi rero. Jewe ahubwo ijambo Kayibanda yavuze yifuriza abanyarwanda umwaka wa 64 ngiye gusubiramo mu gifaransa ko nabyo narifashe nkiri numva kuri iyo radio ko arohorahoza yaravuze ngo rero reka twongere tubifurize amahoro y'Imana y'u Rwanda nongera mbasuhuza aho muri hose mwebwe mu gihugu mu turere dutandukanye tugize u Rwanda cyane cyane mu ntara y'amajyepfo y'amajyaruguru y'uburengerazuba iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali mbabwira ngo kandi turacyari ahantu bita ku Kicukiro. Kicukiro tukiri rero ni Inyarurembo aho twagiye gusura umukambwe ariko atari umukambwe cyane Anastase Nzabamwita akaba mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kicukiro ndetse akagari ka Kicukiro umudugudu nawo ni Kicukiro. Anastase Nzabamwita numwe mu bantu b'impuguke mu bijyanye n'amateka ubwo we atangirira amateka mu mwaka w'1959 agaragaza uko ikiswe amahindura y'59 yabaye ubwo abatutsi batangiraga guhunga igihugu kubera jenoside yari itangiye kwakorerwa ku nshuro ya mbere. Anastase Nzabamwita rero arasuhuza abantu bakurikiye The Choice kugira ngo byonyine atangire abibwira we ubwe ninde. Kugira hano nta kibazo. Murakoze cyane. Mbere yo kwivuga ndagira ngo mbanze nihanganishe abanyarwanda bose bari muri iki gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Bose ndabihanganishije. Ariko cyane cyane hari abo twibagirwa nabo bakwiye kwihanganishwa kuko burya icyaha ni gatozi. Hari abantu bishwe n'ipfunwe n'ikimwaro abo nabo ndabihanganishije murakoze. Nitwa Nzabamwita Anastase mwene Fideli Rwabuzisoni wa Gihiga cya Budugu wa Ruramanzi rwa Gahaya umushambo wo mu Ndorwa y'ibyumba. Ukira aho ngaho uvuze ko igisekuru cyawe ukaba uri n'umushambo wo mu Ndorwa ibyumba twakurira kuri icyo gisekuru cyawe n'ahantu ukomoka iwanyu mufite Nyabingi rero. Jewe nayumvaga ariko ntawe nabonye kuko ngewe nabatizwe ndi gatoya nabakizwe nkivuka rwose nabatirizwe muri Ibuhambe nkivuka. Nakuze rero ndi umukristo wa Kiliziya Gatolika ibya Nyabingi ntabyo nzi. Ni ukuvuga ngo wavutse birimo bikendera bigenda. Ariko yarahabaga nayumvise n'ubu narakurikiye amateka niho ukomoka hari epfo hafi yo ku Murindi kwaba. Kuvuga ngo mu Ndorwa niho Nyabingi yari afite icyicaro nyine gikuru. Nka Nyabingi niho yari afite icyicaro gikuru ariko Nyabingi yazanywe na nyuma n'abandi bari bavuye hakurya mu Rukiga bazanye na Ryangombe n'ibindi niko nabyumvise. Ntabwo ari igihe cyane ariko nabikurikiranye barabitubwira. Aha wenda noneho turagira ngo twinjire mu kiganiro nyirizina twari tumaze gutanga ikaze yewe ni Edward Mbaraka cameraman ni Olivier. Noneho twinjire neza ni gute imbarutso ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1959 byatangiye gute Anastase Nzabamwita? Subiye inyuma gato gihe icyo gihe muri 59 nari mu mwaka wa 6 Byumba mu ishuri bitaga École normale yo kwa Mansu mu frère des écoles chrétiennes. Niho nigaga mu mwaka wa 6 mvuye Ibungwe. Jewe rero nabimenye ku itariki ya kabiri kuko bundi batubwiye ko ku itariki ya mbere umuntu witwaga Mbonye umutwe mu chef wo kundiza ngo yakubiswe n'insoresore z'abatutsi. Icyo nicyo nje numvaga nyine kuba mu gitondo kubaka ku munsi mukuru nawo ntabwo ari batagatifu bose no bapfuye ngira ku itariki ya kabiri
tugiye mu misa nibwo padiri yavuze mu misa yuko shefu mbonye umutwa yakubiswe, noneho ngo bugacya batwika mu ndiza bimanuka bijya mu nduga no mu mayaga. Icyo rwose ndagihamya niko ku ndiza, nduga n'amayaga. Bukeye hashize icyumweru tumva ngo byambutse byagiye mu Bukonya, mu Murera, Kibari, bizamuka biza imuberuka niyo wacu no mu Ndorwa. Ntabwo icyo gihe nashobora kubikurikirana, ari muri interna, ariko dutegerejwe kujya muri vacances za Noheli. Yewe kuri Noheli rero, hafi ya Noheli nibwo twabonye imyotsi icumba za Cyumba, za Kivuye, nibwo bari batangiye gusenyera iwacu. Ukwezi kwa 11 kurangira nibwo iwacu bahasenye. Muri Rukiga kwa Rwigemera bavuga ngo nugukuraho, barahatinye bavuga ko ari ugukuraho agasongero. Ariko iwacu barabasenyeye barahunga. Aho byengeye muri vacances nageze iwacu sanga barahasenye. Mumbare kubivuga yari umuhutu w'iwacu, ndaza kubisobanura n'iby'ubuhutu. Uwo muhutu wacu Nzeye Ingoro arambwira ati mwana ati ntabwo ngwino guhisha. Aragenda imishiwe hari ku manywa. Noneho turategereza nimugoroba saa 12 n'igice aramperekeza anshana mu Rugezi. Twambuka oya ni rwari Rugezi, ubu habaye icyuzi, ariko icyo gihe hacagamo umuhanda hagati yo kwa Felix no kwa Fili no kwa Cleveri ujya Karenda. Ubwo twambutse nyine duca kwa Felix, harimo umuhanda hagati mu Rugezi. Ubwo bahagize ikiyaga. Noneho twambukamo nijoro turagenda angeza Ikarenda, aho ba data bari babakize. Hari ikizu bitaga hari aho bacukuraga bakajya kubika amabuye. Ikarenda no biyonzu ngira ngo iracyahari kwibanda. Niho iwacu rero babafungiye muri icyo kizu, abagore bari inyuma niho batekeraga. Iwacu rero nanjye niho nahungiye, niho nabasanze muri 59 kuri Noheli, muri vacances ya Noheli. Noneho vacances zitararangira abazungu bakamina baraza baravuga ngo bazanye abantu b'abaturage bo gutora. Bakazana umuntu bakavuga ngo nguyu muramushaka, bakavuga ngo turagushaka, akajya hariya. Ubu ngubu akazasubira iwabo. Ba papa rero baravuga ngo ntibabashaka, bakajya ku rundi ruhande. Nibwo baburije ibikamyo bya Siteya by'abakamina babajyana i Bugesera. Ariko papa yanga kutujyana, yemwe yansigiye n'amafaranga nabitse 2500. Nshyira mu kantuza ndabika, nta nayo nakozeho. Noneho arambwira ati subira ku ishuri, twe ntituzi iyo tugiye. Nasubiye rero i Buhambe ku ishuri. Ngira igihembwe cya kabiri mu kwezi kwa gatandatu ko kuri Pasika nk'iki gihe. Nibwo baje batubwira ngo bazana imodoka itujyana i Nyamata, ayo wacu bagiye. Nibwo nabasanze i Nyamata rero. Ngeze i Nyamata nasanze inkambi ni Ruhengeri na Byumba. Nibo bagiye i Nyamata. Abajya Gisenyi ni bake, abanyagisenyi bari bagiye muri Kongo. Inkambi z'i Nyamata zose ndazizi, urumva nagezeyo. Ahubwo nubwo sinasubiye Ibyumba, nagumye Nyamata sinongeye gusubira ku ishuri. Kuko icyo gihe nitwe rwemererwaga bavuga ngo abi Nyamata ni mu kindi gihugu. Babaciriye i Nyamata mu Bugesera ngo bazicwe n'isazi yatsetse na tifoide na tifusi. Nibyo. Urumva noneho muragiye babajyanye i Nyamata, bamaze kubageza i Nyamata baravuga bati ahangaha niho muzapfira. Icyo ngicyo nicyo yari intego. Nabwo ngerayo nasanze ba mama ari bo bari hanze ku tuzu tw'ibyatsi bari barashyizeho, ba papa bose, abagabo bose bari bafungiranye mu rukiko ruracyahari i Nyamata. Urwo rukiko ruracyahari, bari babafungiranye bose. Abagore n'abana bato, abahungu barenze bafite imyaka 15 irenzeho, bose bari bafungiranye muri icyo kizu mu rukiko, muri sare y'urukiko. Ubwo rero jewe nahise njya kwa padiri, kuko nari umunyeshuri, tujya kwa padiri. Turategereza ko bazadusubiza ku ishuri wapi. Nibwo nagumye Nyamata nsibira siziye Nyamata nanone. Wenda hari duse nkaho dusubira inyuma gatoya
wari umaze gusobanura by'umwihariko ukuntu insoresore zakubise Mbonyumutwa. Izi nsoresore wavugaga ahari ndagira ngo winjire neza kugira ngo usobanure n'indi mitwe ya politike yari iri mu gukora mbere yuko 59 igera, hakabaho icyo bise amahindura yo muri 59. Noneho uvuge imitwe ya politike yitwaraga gute, ni gute batangiye kujonjora ubwoko, icyo bita amoko, noneho bikaba ari byo biba imbarutso yo kwica abatutsi muri kiriya gihe. Ibyo nabimenye nyuma, icyo gihe ntabwo nari umwana, urumva nari mfite imyaka 12. Nta n'ibyo amapolitike narinzi, nta n'ibyo by'abahutu n'abatutsi nabyumvise ngeze Nyamata. Imbarutso yo gukubitwa kwa Mbonyumutwa yari imbarutso bari bamutuma ngo ajye gucokoza abatutsi aho bari bayinywera, abigira nka kangahe, noneho umwe amukubise ibimbarutso, amukubise ugurushye, bimbarutso yo gutwika. Bahera kwa shefu sinzi ko ari na shefu, papa yavuga ngo ni su shefu wo kundiza mune bakubise. Ariko ubundi kwa yari imbarutso nko mu kiliziya nk'ibyumba bigishaga ko batwikiye abatutsi, ahubwo apana kuba bakubise Mbonyumutwa, ahubwo bavuga ngo nibo bishe umwami Rudahigwa nkubito y'imanzi, ngo niwe mbarutso, ngo nibo bicishije umwami. Yewe iwacu niko bavuga ngo barabatwikira kuko bicishije umwami, ntabwo batwitse Byumba bavuga ngo barahorera Mbonyumutwa. Mbonyumutwa yari imbarutso yo kubyutsa. Amapariti nayo yari icyo gihe kuko ngeze Nyamata, twebwe papa yari umukozi wa leta, yari umukantoniye, yari umushefu w'abantu bakoraga mu mihanda. Ageze Nyamata, chef Ruhorahoza Gerard niwe bamubwiye, babarekuye babavanye mu rukiko, we ntiyagiye kuri ya mihanda kuri peyizana, ahubwo yamujyanye ahantu ikayumba ngo azamwegere. Icyo gihe niwe wari ufite radio wenyine, niho numviraga, twajya kumva radio kwa chef Ruhorahoza Gerard, abantu bose baramuzi. Niho numviye ko haje muyaga, icyitwa muyaga. Iyo muyaga rero yari izanywe na parti, izo parti nge numvaga nazasubiramo, nge numvise parti ya mbere yari yavutse ya mbere yitwaga Aporosoma, iyo kwa Joseph Gitera. Iya kabiri bavuze yari abashyirahamwe ba parti ya Inari, ngo yo kwa bavugaga yari umwene wabo na Rukeba, urumva ni trou de mémoire ngira ngo no kwibagirwa, ariko niwe bavugaga ko ari witegeka, n'abamungarurire n'aba Michel Kayihura na Afrika. Iyo rero ni yari abashyira hamwe, iyo ni yabaye ya kabiri. Iya gatatu uko zakurikiranye yari yabandi bo kwa Bwanakweli na Ndazaro n'abandi babitanga nkunda beri yaradeye. Uko niko nazumva kuri radio kwa Ruhorahoza. Nari umwana ariko ngakurikira. Iyindi yavutse nyuma ya Parimehutu, batubwira ko ari ya Perode n'umukozi wabo witwa Kayibanda. Musenyeri Perode niwe numvaga ko bashyizeho, babwiye Kayibanda kuko ari president icyo gihe muri 61. Ubwo nari naje no kwiga muri Eto hano. 61 bakorana, nigaga hano muri Eto. Uwo baye president wa mbere ntabwo ari Kayibanda, yabaye Mbonyumutwa, wa wundi wakubitwaga. Kandi icyo gihe Parimehutu yari itaravuka. Yari yaravutse ariko tuzi Aporosoma, tuzi Inari bayita ngo runana barunari, tuza Radeye. Nyuma Parimehutu iza kuvuka. Wenda duse nkaho tugaruka hasi kuri Aporosoma. Aporosoma uvuze ko yari ya Joseph Gitera. Iyo ngo yavutse mbere. Yari yavutse mbere. Uyu Joseph Gitera akaba ari nawe wari washyizeho amategeko 10 y'abahutu. Joseph Gitera bakaba bavuga bati niwe nanone wagerageje gukora mobilization cyangwa se ubukangurambaga bwo kugira ngo abatutsi bicwe banahunge muri kiragihe cyo mu mwaka wa 1959. Ndagira ngo noneho use nk'utubwiraho bikeya kuri icyo ngicyo nacyo.
batubwiye nge numva na papa baganira twaba turahirya baganira bavuga ko Gitera yari umukozi w'abazungu wakoraga mu kintu cyitwa Gatanuvu ngo iki kinyamateka cy'Ubukavu nabyumva gutyo aza gushinga yitwaga nta nubwo ryari ishyaka yarishinze ngo ari association pour la promotion de la masse ni naho nza kukubwira none tuze kubiganira gutandukanya rubanda iri jambo rubanda twebwe icyo gihe ntibyabagaho rubanda ryazamuwe niyo aprosoma na Parmehutu nibo bazamuye rubanda ubundi abanyarwanda bitwaga imbaga y'umwami imbaga y'Imana imbaga y'umwami imbaga y'inyabutatu rubanda rero iyo bizimo bya rubanda nyamwinshi byazamutse kuri association de la masse rubanda ubundi ni masse ngo association de la promotion de la masse aprosoma ngo association pour la promotion sociale de la masse masse rero nibyo ryabyaye rubanda nyamwinshi nizo nuko numvise parti iby'amaparti nayumvise nyuma ndetse cyane ubwo nge nize muri Eto mvuye muri Eto nkora muri telecommunication hariya iruhande ya Saint Michel ubwo nibwo natangiye kubyumva hanyuma papa nawe araza arambwira ati ibyo bintu babajyanyemo byo kujya gukorera abazungu byo babafundi babujije kujya muri za college bagize gute vamo aragenda ajya agurira Seminega niwe yari wacu amwemerera inka ngo nzaje ku ishuri ry'ubucamanza nuko nagiye mu bucamanza Nyanza Butare yari ikiri Butare yimukira Nyanza nibwo niho namenyeye ibya politiki urumva ko ndabwo no kugira ngo ugeyo byagombye kubanza kugira ikintu umuntu atanga kugira ngo bakure kure ugende noneho ufite nabwo sinagomba kugenda mvuye Nyamata ubwo bambwiye kujya gushaka indangamuntu ibyumba barayinyima ngaruka ku Kicukiro umuntu wari wahoze uri umupadiri wabaga hano kwa Rwasibo niwe bambwiye tuzaze nguhe igipapuro nagiyeyo nigayo nitwa ko mvuye ku Kicukiro navuye Nyamata aguha igipapuro baguha indangamuntu oya nta ndangamuntu bampa banyemereye kujya kwigamo indangamuntu nayibonye nyuma wenda noneho tuze hari ikiganiro giherutse gukorwa n'abantu bamwe na bamwe ngira ngo uza kutubwira wakurikiye ukaba wifuje kugira ikintu nyomoza ku bijyanye no kuri ayo mateka icyo kiganiro cyabaye ryari icyo kiganiro cyabaye ejo bundi nko kwa gatanu ngira ngo kwa gatanu cyangwa kwa kane cyabaye kuri TV 10 harimo honorable Boniface Rucagu n'umwanditsi witwa Innocent ngira ngo Nizeyimana cyangwa Nizeyimana hari ibintu bitatu bibeshyeho icya mbere nibyo nakubwiye by'imbarutso yo gutwikira abatutsi muri 59 bavuze ko byatangiriye ku Ndiza ko byambuka bijya mu Bukonya mu Ruhengeri na Gisenyi icyo rero sicyo nabikubwiye bazagikosora icya kabiri nasanzemo nuko bavuze ngo ibyumba ngo ntibasenye muri 59 na 60 ngo basenye muri 63 kandi nabyo urumva ko ari byo gukosora bazarebe basubire muri icyo kiganiro bagikosore byumba na Ruhengeri no bahungiye Nyamata hari amakaritsiye ya Kibari yo mu Ruhengeri Nyamata ni abanyaruhengeri n'abanyabyumba ibyo birazwe bazabikosore n'abanyagise ni bake baba baragiyeyo ahubwo haje n'abanya 63 hari n'ahandi bibeshye baravuga ngo Rukumberi nawe yavutse 596 Rukumberi yagiyemo abantu bavuye ku Gikongoro 64 kuko nabwo genocide bita 63 nge nari Nyamata kuri Noheli genocide kuri Noheli yari itaraba ahubwo ijambo Kayibanda yavuze yifuriza abanyarwanda umwaka wa 64 ngiye gusubiramo mu Gifaransa ko nabyo narifashe nkiri numva kuri iyo radio kwa Ruhorahoza yaravuze ngo je m'adresse à vous peuple tutsi ngo suppose par l'impossible que les Inyenzi prennent d'assaut la ville de Kigali ça serait
la fin totale de la race Tutsi. Cette fin totale, précipitée ou lente, me ferait réfléchir certains d'entre vous qui ont encore un sens humain. Iryo naryumvise ku munsi yifuriza abanyarwanda umunsi mukuru wa bonane ya 64. Ubwo rero iryo jambo ryo kubamara abatutsi niryo ryakongeje inyamata mu Gikongoro 64. Nubwo urumva ni genocide yo 64. 63 inyenzi zateye kuri Noheli. Icyo cyumweru rero hari indwano y'abasirikare bari bayobowe na Kanyarengwe na n'uyo bishe ni nawe bahaye gutegeka komine ya Nyamata. Ubwo ni 64 nibwo batangiye kwica. Nibwo na Rukumbere yaje hari neka ya hari Nyamata naho abanyabutari bita wa Kayasida. Inyamata haje Ruhengeri, Byumba, Asida, Rukumbere hajya abanyagikongo. Murakoze. Aho ngaho rero nicyo wari urimo ukosora kucyo Rucagu Boniface na Nizeyimana Innocent bavugiye mu kiganiro kuri TV10. Noneho turi muri gahunda yo kwibuka abatutsi bazize uko bavutse mu mwaka w'1994. Noneho kandi tukabihuza ni uburyo bwo kwirinda COVID-19 cyangwa se coronavirus. Ibi ngibi noneho ukaba ugiye kubituganirizaho udusobanurira muri makeya ni gute ubu ngubu umuntu ashobora kwiyubaka muri kino gihe nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi 94. Ese ni gute ubu ngubu abantu bashobora kwirinda? Gahunda n'ubundi ni ukuguma mu rugo. Ndagira ngo udutekererezeho bike kuko mu kanya turaba dushoje ikiganiro. Murakoze cyane. Iyi gahunda yaje ni ikizanye ndetse kirenze n'ikiza ni icyaduka n'icyorezo mu bindi byorezo byose. Icyo rero kije nk'icyorezo cy'icyaduka ntabwo ari kimwe na jenoside mu gitabo ndiho nandika nakubwiye nise icyuhagiro cy'amarere kizarangira muri uyu mwaka niko nakubwiye. Nagomba kukirangiza muri 59 imyaka 60. None hari impamvu zabaye nibi nyine birakomeye, ariko jenoside ntabwo ari icyaduka. Mu bitandukanye jenoside irategurwa, kandi ubwo yategurwa abantu bonyine ntibashobora kuyikora hatarimo leta, hatarimo ngufu za napana na leta imwe. Hari ahubwo niyo leta ishyigikiwe n'izindi zifitemo inyungu zitangiye kumenyekana. Ubu nibwo ahubwo iyi covid coronavirus yabyaye ni icyorezo cyabyaye indwara abantu yitwa COVID-19. Iyi rero ntireba twebwe n'ubu urabona igihe imaze, igiye kumara amezi 3 nk'igihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Abantu bariho ntibazagera bagera kubahitamo na jenoside yakorewe abatutsi. Ukuntu byihuse ndetse n'ukuntu byahagaritswe, ndetse ukareba naho tugeze. Iyi coronavirus twihangane tugume muhira, tuzayivamo nkuko twahagaritse jenoside. Noneho ahasigaye icyo nakwifuriza abanyarwanda ni ukuvugisha ukuri. Amategeko turayatora tukayashyira ahagaragara ni menshi n'iki, ariko nta munyarwanda uyabwirwa ngo yasobanurirwe. Nta nubwo yewe ubundi umunsi ufite umwanya uzaze nkwereke aha mpari ndi bari ku rugamba, ndi no muri bo bantu batangije FPR Igitega washaka. Ariko kwihangana ukavugisha ukuri bakakugira injajwa cyangwa bakakugira umunyamategeko. Ubu byiza ni ukuvuga ngo turebe uko twasoma amategeko neza, tuyasobanurira abanyarwanda, twandike amateka asobanutse avugisha ukuri, kuko
abacitse ku icumu batanze imbabazi bazihana batanze bahaye abarokotse jenoside ubu batangiye kwiyubaka ariko ikibazo tuzagira n'abana bafite ikimwaro n'ipfunwe y'ibintu batakoze bazira ibyo batakoze bazira ibyakozwe na basekuru na bene wabo dukeneye ukuri rero ukuri kurubaka ukuri no gusenya murakoze cyane ndagira ngo hari mbibutse ko ari The Choice niba wowe ubashije kubona iyi nkuru nagusaba ko wakora subscriber ndetse ugakora like na comment niba kandi ufite ubuhamya bwihuse muri bino bihe twibuka abatutsi bazize jenoside yabakorewe mu mwaka w'1994 watubwira hanyuma tukaza gufata ubwo buhamya bwawe kandi nanone nkwibutsa ko wawe ubwawe waguma mu nzu kuko n'ubu ngubu turimo turarwana n'iki cyorezo cya COVID-19 ariyo coronavirus. Reka rero mbasezereho mbifuriza amahoro y'Imana y'u Rwanda ndetse n'imigisha mbabwira yuko twari turi kumwe na cameraman Olivier naho jewe ni Edward Mubaraka. Bye bye. Mu kindi nagomba kwibutsa nuko hari ibyandikwa nabisomye nanone kuri TV10 kandi bicaho kenshi harimo ikosa rigaragara aho bavuze aho banditse ngo jenoside yakorewe mu Gashora ngo n'ikigo cya Izari Karama ngo mu murenge wa Ririma ntibikosoke ndifuza ko ibyo bintu bizajya bikosorwa Ririma n'umurenge ukwaho Gashora n'umurenge ukwaho na Rweru n'umurenge ukwaho ikigo cya Izari Karama Izari ntikiriho ikigo cya Karama kiri hagati y'umurenge wa Gashora n'umurenge wa Rweru mubirebe mu bikosore muzabyereka abantu ko mwabikosoye murakoze cyane.